Aha nyirankotsa we, have have have. Hanyuma se ubwo ukazabona bizarangira bitera? Nyirankotsa, Nyirankotsa, Nyirankotsa. Ego sema. Ubugome buzakugeza he, Nyirankotsa? Amashyari n'inzangano, Nyirankotsa, Nyirankotsa. Hinduka nk'abandi, Nyirankotsa. Tibira. Nyirankotsa, Nyirankotsa, Nyirankotsa. Ego sema. Ubugome buzakugeza he, Nyirankotsa? Amashyari n'inzangano, Nyirankotsa. Hinduka nk'abandi. Nyine banza unyumvire, si iki kintu wari uje hano uje kumenya. Noneho rero, so rero sha wa mukobwa wanjye we, ibaze ko yashatse kurya inkwano zawe. Rero urumva nta kindi kintu ari gukora, nagombaga kumucishaho nubwo atagiye. Umva nkubwire, iyo ni mizike classique uri kunyumvisha. Yego ko. Sibyo? Ubu ngako kubera icyo umuntu abatekerereza neza, nkagutekereza neza neza mu Utekereza bana. utekereza Mfite. ibiki? Nase se umugiriye impuhwe kureza ngiye twamubyaranye? Wanyise wenyine wagiraga ngo data se afate amezi 4 n'igice yatwite, nawe ufate ayandi uyatwite. None se ni ubwa mbere wumva? Nese umugore n'umugabo bisobanuye iki? Iyo wumva umugore n'umugabo, wowe mu bwenge bwawe wumva ari iki? Ubu se ko ugiye gushaka wagize ngo ntabwo umugabo wazajya kuyangayanga mu Fatanemo vane, mubaze, mubaze ubwicanyi bwe yiharaje. Ntunshinge hejuru, nawe sinagutumiye muri iki kiganiro, ntabwo nari nagutumira. Iri mva hejuru, uri kunyumva? Ubwo se uri kumbuza kota kandi hacumbye? Wese uje kota iki? Hacumbye umwotsi se niba wari ukeneye kota, wafashe igipapuro ugashyira mu mazuru ukawukurura. Cacaka, aho ngaho twabyumvise, mutangiye gusubiranamo. Wa mukobwa Byose we, birakureba. ntucigaraze hejuru. Byose birakureba. Niba ndi kuganira na mama, ntabwo mba natumerera, uri kunyumva? Ririmba bari, usohoke hano ugende nako. Soni. Subira mu nzu, subira mu nzu riri, Usobanutse ntusaze. uturutse. Ubwo rero uri aho ngaho inyuma uri kumviriza, amatwi aba yakubanye maremare. Ubu wari uje gukora iki hano? Mwise mwiyunga. Ibyo birakureba? Hari aho twavunitse ngo tuguhamagare utuzanire umuti utwunge, eh? Ubundi ibyanjye n'umwana wawe birakureba, birakureba ngewe ko ari njye wamubyaye we, ibyo bintu birakureba. Ma, mwihorere, mwihorere. Wagiye winjira mu bikureba bitakureba, ukareba hirya. Mujye mundeka niyumvire. Wumva icyo kumva inkuru mbi? Ariko umwana wanjye ubundi umubaza icyo ari wowe. Kandi riri sinzi icyubu cyane. Wowe. Ntukajya umenyera, ntukajya umenyera. Ukaza unsanga Oya. Oya, bajya, ntukajya urengera rimwe. Mbabarira. Buriya basa Mbabarira. kumviriza kugira Ihore. ashinge ku muntu ashaka. Ririnda kwihoreye uyu munsi ko ntabwo ndi muri mood yo gutungana nawe. Oya ma, Oya, jya umuhere, jya oya, umuhereza. mwihorere. Nta n'isoni. Mwihorere. Mbabarira. Kareba. Kandi nawe ibintu byo kumviriza, ayo matwi baba bakwedeye nk'ay'urukwavu. Mwitumbije. Ziba. Hari igihe ushobora kumviriza ngashyiramo ibishirira. Ariko umutima Ku buryo wowe utazongera. ujya uvuga ikintu none ntugishyire mu bikorwa, wazatokoje ariya maso ye n'ariya matwi yirirwa bangaritse nawe urukwavu ugashingamo ibiti. Ariko Kandi riri sinzi icyo nshaka. Mvira ku mwana. Riri. Riri, mbabarira. Yewe, buri munsi aramenya. Rira, ni wowe wumviriza. Akakubwira ariya magambo. Wumviriza agasa, wumviriza ibiki? Yegora. Iyo ureka kuza, ninde wari waguhamagaye? None se ari kumbwira gutya? Nyine wowe, ninde waguhamagaye? Mwendana nawe se? Niba mutangana rero mwubahe. Wowe ukajya uhagarara ku bwonko mu Mwubahe. byinshi mu mutwe, uri kunyumva? Reba ye. Nyanyasho. Wahatanye. Genda mva imbere, turi kuganira. Ntabwo nava hano. Noneho nararushye. Wariyemeje. Ariko nyirankotsa narabyaye cyangwa narayerekeje wowe noneho ugiye kuguma hano. Ubundi si ubwo ngubwo naramubyaye cyangwa wamutoraguye kwa muganga? Ese Baramupfunyika. byose mwanka. Ubundi baraguhinduye cyangwa bagupfunyikiye ikibiribiri ngo ni umwana baguhaye. Ngaho nukomeza kumva urambiwe kuba escort yacu, fata inzira. None natwe ntitwongera kuvuga, turebe. Wowe wekeye kuvuga, naryama hano. Waze kunsakuriza ugahagarara gusa ukaba escort. Nta kibazo. Ubundi ni njye wabyaye. Nta kibazo. Wowe Nta kibazo ko tureba amaherezo. Ngaho komeza uhagarare. Ishi. Twigeze gacuma k'amagambo. Reka yahagaze yaka. Ariko ubundi, ariko mama narangije atari ni wowe wa mbese wagiye undeka uko gasa. N'amabinga nk'ay'inyambo. Wongera Akoma buriya urareba ibintu rireba ari gukora. Wazaciye inkoni ukayishyira muri inzu ukajya. Naho ubundi reka nkubaze. Umbaze, umbaze, umbaze iki? Mbwira, waramurose cyangwa ntiwamurose? Oya, ntabwo namurose. Ngo iki? Ntabwo nigeze Mama, muroga. Amakuru yose ndayafite, ndayafite. Uyu muntu wayagoye yarakubeshye, ntabwo so nigeze amuroga. Ubundi se nari kumuroga afite iki cyari gutuma amuroga? Amuroga. Oya, so Cyangwa se ngo amakuru yose ngiye ntabwo nyafite. Urabona nza muhangaha n'ubusa. Oya, ni ukuri, ntabwo so nigeze muroga. Ubwo se urumva na ego umuntu twabyaranye, umukobwa mwiza nkawe? Mama we, ndakuzi, ugira ubugome ku bw'isaha yageze mu mafaranga. Ubwo ngubwo siyabuze umuntu wakuncometse gusa. Uwo muntu wakuncometse umubwira ati ntabwo yambona uyu munsi rwose, nari nasenze, ntabwo uwo muntu afite. Senga singaye n'amabukwe wambwiye ngo sinzagaruka ngo atazampa uburozi nkamushyira. Ibyo avuga arabizi 100%. Nyoko bukwe niko yakubwiye. Ariko mana warebye isi n'ijuru nk'ubu koko, mana. Ariko ngo ube ikimata Ariko cyangwa mana, yehe. Agahinda karakwishe. Nje hano gukora iki? Ikintu kiri gutuma munyirukana nanjye. Ariko mwirukana, mwirukana, mwirukana! Yego, yego. Gikubite, gikubite. Yego, kubita. Uretse urandebe, simwizanye hano, nizaguhamagaye kuza hano kunesha ibibazo bitanyoroheye. Mama, wambabariye. Uratoza. Yego, none aremeye. Uratoza. Uremeye. Urasohoka, urasohoka. Ndasohoka. We, nakubwiye ngo nzakunywera. Mama, ndagiye. Nta n'isoni. Hey. Cyangwa ubanutsohoka, turumva kandi ugenze. Sohoka, sohoka. Ngenda. Sohoka. Ako mama, tureba noneho kiranyishe ni ukuri. Urandebera. Akoma buriya nawe mukubise gakeya. Mukubise gake se utamfashije? Ntabwo se mukubise agakamambiri kamwe? Akamambiri kamwe, ubwo ngubwo urumva wakoze ibintu bya danger. Oya, nawe ntugire ngo ngiye byarangiye, utagira ngo nawe nibagiwe icyanzanye. Riri nzamwica. Ubwo burozi bwawe mama, nushaka Nakubwiye ugere ko nigeze muroga, niyo nongera ko ubukwe uzamusange. Niba nkubwiye ko ntamuroze, sinamuroze. Niba naramuroze, naramaze. Niwumve icyo, ubundi nicyo nashakaga. Nuko nawe naroze. Hehe, yewe, iryavuzwe mbere naryumvishe. Sawa. None siko wari umubaza? Mu byo nashaka kukubaza. Mbaza ndare ntwari. Nshaka kubaza akaba nkawe ukuntu ungana, umusore nkawe ukiri umwana gute, ushaka gutangira kujya mu bintu byo gushaka kwica umuntu? Kwica umuntu? Kwica umuntu. Inde se kandi? Nta soni kaba? Njye nica umuntu cyangwa wowe wica umuntu? Rega uri no kubibaza uri sérieux nkaho utabizi. Kumira karabwira ngaha ntera story, nica umuntu? Kaba, kugeza aho nawe ushaka kugambana mama ngo apfe, mama yagutwaye iki? Mama wawe njyewe? Mama, mama, mama. Mama wawe se dupfa iki? Nanjye nibyo nibaza. Nese nk'uko ubibona, ubona twapfa Ntabwo iki? mwari mwariyunze. Ca hano, ca hano. Kosha. Bite se? Chérie. So kuki utari wambwiye kuri buze? Ngo iki? Kuki utari wambwiye kuri Ariko muzajye mwemera ikintu cyitwa aratungurasiyo. Aratungura Eh. se aho se hari Burya ikintu cyo imyenda gusa? gutungura, burya ikintu cyo gutungurana kijya gishimisha abantu rimwe na rimwe. Ubwo ntabwo uzi ikibazo kiri hano rero. Ikibazo se kiri kigana? Hano hari ikibazo cya Nyirankotsa, yaragarutse. Ngo iki? Nyirankotsa ari hano. Mu izina ry'Imana? Ni ukuri, Nyirankotsa ari hano. Yarakize se? Vanessa nawe ntakiva hano, dore asigaye yirirwa aza hano avuga utugambo, agira ibiki. Nyirankotsa yaraje. Kubera iki? Baramuhinduye nyine, yahinduye isura kwa muganga kubera ikibazo yari yagize. Sha, umva nkubwize ukuri, wabonye aho bafata ingurube bakayambika bakayiha isura y'inkoko, byakunda? Urumva ibyo bintu bishoboka? Nyine nibyo uri kwivugisha. Kandi rwose arambangamiye. Mvuga ngo ndi mu Arambangamiye. byishimo. Yirirwa nkubita, yirirwa ntuka nyine, yirirwa, ntabwo wakumva ibintu. Umva nkubwire rero, ibyo kugutuka birarangira, ntabwo yandarana yagezemo ryari? Ari mu nzu, aho kubanza yararyamye mu ntebe. Nsohotse nonaha tumaze gushwana. Nyakuryamira Buri ferabeto munsi se? Buri munsi, buri munsi turashwana. Arewe, uba aragaramye. Araryamye, aba yanyimye n'ibiryo, aba Chérie, humura. uzi ibintu nkora. Uzi ikintu ngiye kugukorera? Uzi ikintu ngiye kugukorera? None ngiye kugukora agashya ka kandi karurangiza, urumva? Wangiriye neza, Ntabwo wangiriye yayiraramo neza. usibye no kuyiraramo nta nubwo ya Ahubwo genda, aho ugenda ujye kumuzana umutware. Mbabaruza. Tugende rwose. Ndamwica no Nyirankotsa wa mushazi. Ariko urantangaje ngo iki? Ntabwo mwari mwari Ntabwo ndi kumva ibintu. Ntabwo mwari musigaye Muri, ntabwo ndi mubana kumva neza. ibintu ushaka kumbwira ngo byagenze bite? Wowe wifate. Mbese bamwishe? Ugambaye na shangazi ngo mushaka kuroga mama. Kuko mana, shangazi, njye nyivugana na shangazi? Nyuma y'ibintu byose shangazi yadukoze, namwe yirirwa batuka ashaka no kubirukana, ubu mugiye gufatanya. Shangazi nta kintu njye mganira nawe. Izo story se ko numva ari umuriro, nenda zikubwiye? Ndazimbwe, wari uzi ko ntazabimenya se? Umuntu wabikubwiye, ahubwo umucunge neza, wasanga ari ugiye Ahubwo kumuhitana. mwebwe mwicunge. Cyangwa wenda mukaba mwarabiganiriyeho. Hariya iriya nzu ubundi nta muntu nizera, nawe erega Natwe wamwica. ntabwo tubizi. Nawe wamwica. Nta soni. Nawe Papa, wakicira nyoko. mwahindutse. Nawe umbwire gusa ibintu yirirwa. Erega koko arabyangisha. Umva nyirankotsa, reka nkubwire, umva nkubwize ukuri, icyari cyawe kiri mu bitaro ahangaha, ntabwo Chérie, karibu. Siko wije uvuga nabi. Nawe nawe yigize. Baby, kiri karibu, icara hano. Kutunguwe. Chérie. Turi kwigira iki wamuhaye isomo? Isomo chérie. Data chérie, ni karibu, icara hano. Baby, bite? Reka mbaze. Rega icara tuvugane, wicaye. Kuwe kuba umbeshya ngo Nyirankotsa, ngo Nyirankotsa, Nyirankotsa, ubu koko kuba umbeshya, ubu ubona hakuba. Uri kubona ndi kukubeshya se? Chérie, rata ni karibu. Urimo kubona ari kwisetsa, ari kwigira bino, uzi ku mutima ni mukusha igenda. Chérie, rata ni karibu, icara hano urekane n'uwo mukobwa, sinzi ikibazo afite mu mutwe. Kaba, nta soni, mwahindutse ko mama yababaniye neza, mukaba mwari mwariyunze. Aha si ibintu uvuga, njye ntabwo ndi kubyumva. Gute se utabyumva? Ntabwo ndi kubyumva. Ugiye kwigira nkaho utabizi. Njye ngo nica mama wawe njyewe? Umwica nyine, ngo uburozi, ngo mujye. Mba nkubwire, umuntu waguteye izo story niba ushaka kumwica wowe. Ushaka kumwica, ubwo nyine mwese muzafatanya, njye si ibyo birandeba. Tuzafatanya? Njye ntabwo ndimo, nta muntu nigeze nica, reka reka. Mpaka mubwire. Nta n'uwo nshaka kwica. Wowe urifata ukigira intungane, ukirengagiza Intungane nk'aho se, ibintu utabizi intungane kandi se ubizi ndiyo? neza. Nta ntungane ibaho, sibyo? Nanjye ntabwo ndi intungane, ariko ntabwo nshaka kumwica. Shanga iyi nzu ubundi nta muntu nsigaye nizera. Nzajya nteka ibiryo byanjye mbirye njyenyine mbireba, nta mpamvu yo kuntekera. Genda utekereze neza, ukire ubwenge kugira ubone kuza kumbwira gusa. Shyira ubwenge ku gihe. Rega ni njye. Ni njye. Ni karibu. Mama y'Imana. Iyizirira. Iyizirire kandi n'uriya mukobwa utazi ibyaba arimo. Yakoze, reka muzi, oya, wenda reka. Ubundi. Ariko kanumve siyo ko wenda kubaho. Rubakwa, uri mu biki? Banza ubike ibyo bintu. Genda ujya kubika ibyo bintu. Uganirize umushyitsi. Wiki? Genda si ujya Banza ubike. kubika. Aca bikaratasi ngo iki? Aho uzi ko Data wanasaze. mwihorere, mwihorere. Wowe wari utangiye kumbeshya ngo ni Nyirankotsa. None uyu nguyu isura narinde. Data wambonye. Ni njye. Reba ase Rubakwa, ubwo uri mu Ako si biki? ngo iki? Va hano. Va hano. Genda ujye kubika. Rata tuzi. Baguhaye ya sura. Ahubwo zana akaji cyangwa bakuzanira akabyeri. Ariko oya, njye mfite ikibazo. Baguhe iki cyo kunywa. Amaye nka data. Oh. Wambonye uko ndeba neza. Kugira ngo ifite ikibazo n'Imana. Uzi uko abanzi b'amahoro babaho bari barambwiye neza. Umva ngo uri mu biki? Ntabwo wowe ko wajya ugira disipurine. Mubwire ni ukuri ko Imana ajya Disipurine nyine. Nose ubwo ibintu byirimo kunkorera imbere. Wajya wubaha Uri mu biki? Umva wica. Umva rero. Oya, Nyina, uranjyana. wowe Oya, wimbwira watwa- urudodo aho ngaho mbabarira. Ndakubwiye ngo uyu nguyu ni Nyirankotsa. Nkubwiye amabi yose akora. None amabi yawe muhitemo cyangwa ako muhitemo. mwana Ibintu wawe ni bibi. ibyo ni ibiki koko? Reba ye. Ariko reka nkubwire, Reba ubu nibwo umuntu marayika. yarahindutse ku isura. Anje rwose. No Uko ku byagenda mutima. kose no ku mutima. Uratatuza ahubwo genda uzane akantu ko kunywa cyangwa ni mwumva ushaka gukomeza guhagarara ukomeza uhagarare. Data ni karibu. Si wari unkumbuye uzi ko nawe nari ngukumbuye. Ubwo urumva umeze ute? Nta n'ubwo bufite. Ubwoba se bw'iki? Oya, ariko Mbese arantinya ndi umugore we. Reka nkubwire. Hasi ubu ngubu nta kibazo ufite. Genda. Oya, nyine reka nkubwire. Uyu nguyu ni Nyirankotsa. Nyine ni Nyirankotsa none si ikibazo. Mbese neza. Nyirankotsa wakuroza ugasara. Asazwa n'iki? Si urabona afite ari muzima. Ahubwo mpise nemera ko ijuru bibaho koko. Burya koko umuntu arapfa yagera mu ijuru akemera. Akazuka. Yenda bita Uri kuzuka. mushya. Uri mu bya. Ahantu Uri mu hose bya. hose hose. Niko None unkuye. Umuhaye ibiki nonaha? Oya, oya genda mbabarira. Wakwambara ukaza. Aka kanya bigenze bite? Uyu mukobwa ni uko nanjye namusanze. Ye? Oya, nambabarira nawe ntukagere. Njye ndumva numiwe. Nyirankotsa ariwe urimo kwigiraho bino byose. Mama yake. Rata ni karibu. Ase nk'ubu ujya kubika ibi bintu kuko byari kugutwara iki? Wagiye wubaha abantu bakuru. We nta kibazo bijyana. Bijyana. Ntabwo ushobora kubaha abantu. Bijyane mu cyumba. Wubaha abakuru. Oya, bijyane, bijyane. Umukobwa, ma. Njye narumiwe. Kanze rata nkwakire. Umbwije ukuri nyiramumbabaro umbwire. Nyiramumbabaro umbwire. Mbaye ikigoryi. Ni iki kikuzanye hano? Kwese wowe wabaye Umugabo ugira umunwa gusa. Umunwa? Umunwa nyine. Wese ntawe ugira? Umunwa warakurenze, waragiye ujya kuvuga ngo kwa Samu ngo narakuroze ngo narakugize ngo ikigoryi ngo naguhinduye, ubundi se kutapfuye. Wagendaga ujya kuvuga ibiki? None se narabeshye? Ntabwo wabeshye. Ariko umunwa uba wakurenze biba byakugendekeye gute? Nk'ubwo ngo bwifunga uwo munwa wawe ariko. Umunwa wanjye uraringaniye neza cyane. Ntabwo uringaniye warakunaniye ahubwo ugatinyuka. Nyine wakunyereka cyakora iyo foto uri kugenda Nyirankotsa. Bagira ngo wari uhari, bagira ngo nakubeshyeye. Noneho wari uri kundaga kuri polisi ko nakuroze. Ariko urabizi? Ni itangazo watangaga. Ni amatangazo. Urabizi Nyirankotsa? Iki se? Mama Vane. Iki se? Uzatuma nkubahuka. Nakubahaga. Ahubwo ngewe udatuma nkubahuka nsohokere mu rugo ugenda uri kubyumva niki kikuzanye se ubundi hano? Uko nje hano nakizwa itutsi, uko nze hano nakirwa itutsi. Wajya ureka kuza se ndi waguhamagaye ngo uze hano, wajya ureka kuza. Ariko Imana yakuremye mu bisigarizwa by'abandi bantu. Iyo Imana itarandemye uko ubyifuza nawe ntabwo uba warankunze. Urumva? N'umunwa ugira. Ubundi se kiba kikuzanye hano ko umunwa uba wako noneho uje kubona ibyo uvuga. Uvuga ko nuriya mugore nawe ngiye kumuroga. Noneho nabyo ugenda ujye kubivuga. Wari uri gutanga itangazo kuri polisi, wari uri mu biki? Nyirankotsa yaranze. Wakunyereka cyangwa uri kujya ku akagabo natinyuka. Ugatinyuka. Uje gukora iki hano? Wakubona inyuma yagira ngo niko imbere usa. Ariko ubundi uri mushiki wa shitani mupfana iki? Dufite icyo dupfana. Ndi mwene wabo. Uri mubyara we? Ntabwo ndi mubyara we, ndi murumuna we. Kubera ko ni ingore. Shitani y'ingore. Ni ingore rero ngiye ndi murumuna we. Urabizi? Ariko se ubundi Ariko uje gukora iki hano? Wambara ukagenda. Urabizi? Wakomeje kumbaza ikinza iyo mbaza ibyo kari kose. Nkubaza iki ariko? Ko n'ubundi nabwo ari iminwa ikugenza hano, wabwira n'ubundi nkakubwira n'ubundi ukajya gutanga raporo bikiri mu maguru mashya. Ntanga raporo ya nyayo itari ivumbi. Okay, noneho rero avuga ikikuzanye noneho nanjye nguhereza amakuru atariho ivumbi. Siko gahunda zimeze. Tuzajya kwa Samu se ryari? We nande? Njyewe nawe. Gukora iki? Urabihindutse. Rero kankubwire, nta kujyana nawe kwa Samu, Ubyibagirwe, umunwa warakunaniye n'ubundi uko wijyanye ujya kuvuga amagambo ari nako uzisubizayo. N'amafaranga nari narakwemereye 20% nayo nzaguha, uri kubyumva? Hari icyo tugura se? Ubu se turi kugura nyine njye nawe, nshimye ko tutari kugura. Si inkwano ni inkwano Umukobwa wareze, umukobwa uzi ukuntu yakuze. Ariko se reka nkubaze. Eh. Ubundi Mvuze ngo iki? waragamye uriyenda wanjye turawe. Njya turaniwe ubundi se ko wateye inda byarangiye. Gatete. Mvira mu rugo, nta n'isoni, nta mahoro ngaho urese ibyo ngukorera. Hambirwe. Hambirwa rero, n'amafaranga nayo nzaguha. Nta n'isoni, umugabo ugenzwa n'umunwa gusa n'inda mbi. Ipfu, ntuzagaruke hano, ntugaruke hano nzaguca ayo maguru. Nta n'isoni. Wakumva, ntuzagaruke, nugaruka nibwo uzabona ibyo nzagukorera. Usanga abantu bimereye neza biturije, ukaza kubabwira ubusa.